urugo rwahawe umugisha, urugo ruratubangamira, urugo uzi ko iyo mubanye mu bumwe ntabwo dushobora kugira ikintu twinjiza. Ntabwo dushobora kugira ikintu twinjiza iyo hari ubumwe. Ntabwo dushobora. Muba mwashyizeho urukuta, mwaba mwashyizeho inzitizi zose, mwafunze inzira zose, nta kintu na kimwe dushobora kwinjiza. Turarwana buri munsi, tukarwana mu nzozi, tukarwana mu bitekerezo, tukarwana mu magambo, tukabagonganyisha bishoboka kugira ngo ubu bumwe bukurweho. Ntabwo muzi ko ubungabire mwahawe. Buri muntu afite ingabire yahawe, ariko izo ngabire ujya kuvuka mu muryango. Izo ngabire zifite icyo zigomba gukorera umuryango n'isi. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, Kristo Yesu akuzwe. Mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio, kuko wenda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo. Impamvu ntitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho. Ku intego yatumye urubuga rubaho ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo, ariko tugamije kurwanya ubuyobe. Tugamije nanone kurwanya sekibi. Kera nkiri umukarisimatike muto, dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani, nigeze kubabaza, ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye, twebwe tuzazitera ryari? Wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga, babigize nk'urwenya turabiseka, ariko igihe byari bindimo mpora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye. Twe ntidushobora kuzitera, aho ziri tukazirimbura. Igitekerezo rero cyangumyemo ariko nkigezeho nshaje, ariko ntacyo bintwaye. Niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera, aho kugira ngo zihore zidutera, ahubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura, kugeza ubwo zizatinya no kureba isi. Kugeza ubwo zizatinya kureba isi. Mbivuze wasi kugaba uti byavuga ntabyumva, genda byumva. Wowe ntubyumva ariko genda byumva. Kugeza ubwo zizatinya kureba isi, uretse no kuyikandagiraho, kuyireba. Kugira ngo rero ibyo bigerweho, hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye, ariko kuri njye numva byoroshye. Wambaza ute se kuki uvuga ko byoroshye? Impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha, akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana ruhumbi, akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa Data. Izo ni impamvu ebyiri zikomeye. Turamutse tuzihaye agaciro, tukemera ko Yesu avuga ukuri, ko atabeshya, nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka. Impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose, kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka. Impamvu ya kane ni uko shitani, uko abantu bayibwira atari kwiri,
abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo kubera ikidakomeye ni gicibwa ni kivume twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana turi bikomangoma turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha no gushyiraho audio audio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri kumenya ububasha Imana yaguhaye kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti umuhanuzi n'umwami kandi gende iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakramentu uhabwa ya buri gihe uwo mu Rwanda intwara afite n'ebyiri gusa iya mbere ni amayeri iya kabiri ni iterabwoba nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora mugende mumenya n'ububwa bwazo icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Faustin ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego kububasha si ubwa Faustin ububasha ni ubwa Yezu Yezu Faustin azirukana mu izina rya Yezu ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu nawe nuzirukana mu izina rya Yezu Yezu mwemera umukunda munzu ubumwe uzazitsinda aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Faustin undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga kubera ko ari gihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Faustin nanone wabuguye mu mutego ntabwo ari umwihariko wawe nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Faustin nayo zibwira muntu muntu wese uzatatse muntu wese uzirwanye na aho zivuga Faustin uzajya ushyiramo izina ryawe nicyo cyoroshye niba ari imitego zintega niba ari ibigeragezo zingerageresha niba zirimo zirira uko nazikubise niba zirimo zigira gute ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe kuko nizavuga izina ryawe mutahuye ntabwo rero umwe hari kwa Faustin ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Faustin ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin umunsi akora nawe wabikora uti kubera iki ndakigusubiza impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora nuko Faustin nta kintu na kimwe akurusha batisimu wahawe Faustin yahawe niyo nawe wahawe ni batisimu ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa
mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Faustin akurusha, icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha niba ari bwo gitangira ariko kuba atangiye kera ntacyo abarusha. Ariko niba ari bwo gitangira, icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo, kubera uburambe, burambe mu kazi, burambe bugira icyo butanga. Wenda uko ubyumva uyu munsi siko abyumva kubera uburambe afite, nicyo cyonyine. Ubwo burambe rero niyo myumvire, nibyo nanze gusazana, nshaka kubisiga ku isi kugira ngo uwo ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute, ese Faustin byamugendekeye gute. Nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi, abandi utaga mu kwiremera, abantanze muri karismatike ko mbikora nk'umukarismatike, abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje. Wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi, twe twarandikaga mu dukayi, genda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nahawe muri karismatike zose ndazifite, ntaga kayi kanjye na kamwe nataye. Bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarismatike ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro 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 buhoro. Yego, uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe. Hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Urebe ikoranabuhanga ryaraje, sinakubwira ngo ufate agakayi. Niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo, kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi, ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha kugira ngo rero bikugirire akamaro. Suko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe, nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe, ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho, ukumva ko utagomba kugarukira aho Faustin yagarukiye, aho ugomba kurenzaho. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwaki kakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera, ntugarukiraho Faustin yagarukiye, ahubwo ukarenzaho ugatumbagira, nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero, reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni zawe, ndagusaba kandi ngutura abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira, umpagarire uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugira amahoro ya Kristo, kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yosefu batagatifu. Sekibi. Urashaka iki? Urashaka iki? Ndashaka kukurimbura.
Ntago bishoboka. Niki gituma bidashoboka? Ntago bishoboka. Eh? Umaze kubigerageza inshuro zingahe? Eh, nizingahe? Nizingahe nyine. Eh. Nizingahe? Nizingahe. Ubikora. Ubirimbura. Urimbura. Utahava. Ni kubera iki? Kubera iki mutahava? Nyine kubera iki? Nyine ndakubaza impamvu mutahava kandi mora mbarimbura. Impamvu mutahava ni iyi. Sekibi. Niki? Impamvu mutahava ni iki wowe? Eh? Ntabwo dushobora kubataka. Kubera iki? Niyo wakora iki? Kubera iki? Gerageza uko ushoboye. Eh. Benshi baragerageje ariko ntabwo dushobora kubatakaza. Eh, kubera iki? Ukora ibyo ukora byose turakwemerera ariko ntabwo dushobora kubataka. Benshi bagerageje. Ntabwo bishoboka wa mugabo ibyo byibagirwe. Kubera iki? Ntabwo dushobora. Ndagutegeka. Ndabyanze. Ndabyanze. Urabyanze? Ndabyanze. Ufite ububasha bwo kwanga. Urabufite? Ndabyanze. Oya, sobanura niba ubwo bubasha ufite. Ah, ndabyanze. Urabufite? Ndabyanze. Ndakubaza niba ufite ububasha bwo kuvuga. Ufite ububasha bwo kuvuga yego cyangwa oya. Eh? Ububasha ndabufite. Ntabwo uri igicibwa. Kuvuga biremewe n'ubutavuga biremewe. Ntabwo uri igicibwa. Urumva? Rero ntunegeke. Ntabwo uri igicibwa. Ntunegeke. Ndagutegeka mu wawe n'Imana Data. Sinshobora. Ntabwo mpava. Ububasha bwakuzaga kuhava ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ububasha bwakuzaga kuhava ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Imiterekero wahakoreye ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Amasezerano wagiranye n'abakurambere babo ndayasheshe mu izina rya Kristo Umwami. Ibihango n'imitongero n'amasezerano wahakoreye ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Imihigo wahigiye muri iyo miryango ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Roho zo muri iyo miryango ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Roho z'abapfuye bo muri iyo miryango ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Roho z'abazima wari warigaruriye ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Zose nzikize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Zose nzikize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Sekibi. Ngiye reka kunsakuriza. Kumena umatwi uri kunsakuriza. Ah. Eh? Kunsakuriza cyane. Ndi kugusakuriza. Sishaka kukumva njyewe. Ushaka kunyumva kubera iki se? Njyewe mvaho. Mvaho. Eh? Ndekure. Eh? Ndekure. Murekurugehe. Ndekure. Murekurugehe. Ndekura. Murekurugehe. Ndekura. Murekurugehe. Ndekura wa mugabo. Murekurugehe. Wandetse. Murekurugehe. Ndekura. Murekurugehe. Ibyo urimo ntabwo bizi. Eh? Ibyo urimo ntabwo bizi. Ntabwo mbizi kubera. Ndeka. Urinde. Ndekura. Urinde. Ndekura. Urinde. Ndekura. Agasuzuguro kawe ndakarimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubwirasi bwawe ndaburimbuye mu izina rya Kristo. Abazimu bose mu izina rya Kristo. Abazimu ndabarimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Abazimu bose ndabarimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bw'abazimu ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bw'abazimu ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bw'abazimu ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ntabwo za nyabingi ndazimenaguye mu izina rya Kristo Umwami. Uruhimbi rwa nyabingi ndarutwitse mu izina rya Kristo Umwami. Ndakurimbuye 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 mu izina rya Kristo Umwami. Imiyoboro wari ufite mu marimbi ndayifunze mu izina rya Kristo Umwami. Imiyoboro wari ufite mu marimbi ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Imiyoboro wari ufite mu marimbi ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Imiyoboro wanyuraga muza muri iyi miryango ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Imiyoboro wanyuraga muza muri iyi miryango byose ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Byose ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Bavemo. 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 Ariko se ni ibiki? Eh? Urashaka iki kweri? Ndashaka iki? Ndashaka kukurimbura. Urashakira iki? Eh? Urashakira iki? Urinde. Urashakira iki? Urinde. Guhura nawe unanze. Eh? Urinde. Urinde se kibi. Urinde. Urinde. Urashaka wiki? Eh? Urashaka wiki? Ndashaka kukurimbura. Eh? Njyewe ndakurambiwe. Ndakurambiwe. Undambiwe gute? Mubantu ndambiwe we ndakurambiwe pe. Undambiwe kubera iki? Urashotora, urashotora, uri kumigo, urahamiga, buriya hantu hose ndi. Hey. Ntabwo ndeka ngo nuze. Hey. Ntabwo ndeka ngo mbeho. Ntabwo ndeka, wanditse, wanditse. Nagutwaye iki? Nagutwaye iki? Eh? Baza umbwire. Hey. Nagutwaye iki? Wantwaye iki? Nagutwaye iki? Va mu bana b'Imana. Nabawe. Wabaremye. Hey. Ibya data nibyo byanjye. Akagabo kabaye akagabo kaduhagaze hejuru kari kutusakuriza karadusakuriza karadusakuriza akusuzarangiza nzereza uzarekera ryari uzarekera ryari ndekera iki kudusakuriza buri kanya buri kanya. Hey. Muri bande kudusakuriza utumena amatwi mu muhehe na hebra n'uwose dushize ikiganza cyangwa bigende gute ngo bigende gute kugira ngo kibarimbure. Ah, ah,
Aje kangubwire. Nutande kuramura kakanya. Ndagutura hasi. Uranura hasi. Ndagutura hasi. Uranuza hasi iki? Ndagutura hasi. Ndakurambiwe. Ndakurambiwe. Niki gituma uri buntura? Uradushika. Ngaho he. Ngaho he. Ngaho hano. Ngaho hariye. Ngaho hano. Hasi ari yewe tugufitiye. Cyangwa tugene tubikwambura umenye ko yibura hari cyawe tufite. Ibiki? Ariko uzukubabazwa n'ikintu utafite iki cy'umuntu. Icyo ndafite niki? Ari umwana wawe dufite. Hari umugore wawe dufite. Hari ibyawe dufite. Aba bose ni abana b'Imana. Imana ni data. Byayo ni ibyanjye. Uri kuduhiga. Ngaho hano. Ngaho hariya. Ngaho ese. Isi ni yawe. Niwe bayiremeye. Isi Imana data yarituye. Yayigabiye muntu. Niwe bayiremeye. Niwe babwiye ngo ngakira Faustin agenda uturemo. Uyobora ugenge. Ndose wabaye perezida w'ibihugu byose. Wabaye perezida wa buri rugo. Imana iturema yaduhaye ububasha. Ufite ububasha mu rugo rwawe ukaba uri kwivanga mu ngo z'abandi. Ese wewe wagize icyicariro? Wagize icyicariro ukareka kwijarajara? Injarajara njyahe? Zose n'iz'Imana data. Bya data nibyo byanjye. Wabyumvise? Kagabo, kagabo, ndakwinginze. Rekera kudusakuriza. Rekera kuduhiga. Twarakurambiwe. Uraduhiga, uraduhiga, uraduhiga. Twibereye hariya. Ubu uri kuduhigira hano. Muri he? Muri he? Muri he? Yego. Njyewe sinzi n'impamvu uri kudushotora pe. Uri kudushwanyaguza, utumereye nabi, uri kuduhiga, utubujije icyicariro. Ko tutari wawe uradushaka wiki? Wakora iki? Uradushaka wiki kwe? Ukora iki se kibi? Njyewe, njyewe mugabo urancyanga pe. Urabyaye birancyanga. Bigeraho bikangera hano ngabura nuko mbigenze. Twibereye tumereye neza, turi kwiganirira, turi gusangira n'abacu, tubanye neza, wowe uri kwivanga mu bitakureba. Mubakora mwiki? Mubakora mwiki? Nta kintu na kimwe kikureba. Mubakora mwiki? Mubakora mwiki? Uri kuncyanga pe. Sekibi. Nabuze nuko mugenze. Sekibi. Nabuze nuko mugenze. Sekibi. Niki se? Niba rimwe n'Imana data. Okay, banzura imbure biri muri sister wabo gukora ubukwe. Ariko yabuze umugabo. Umwagumagara wenda rubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Urugo rwenda rubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Muvemo. Muvemo. Sekibi. Sekibi. Ibindi mukora mu iki? Nibito. Twabujije urushako. Twarabujije. Mwabujije urushako mu kubera iki mwabujije urushako? Nuko bimeze. Uzabaze. Nuko bimeze. Mwabujije gushaka kubera iki? Ntabwo tubishaka. Kubera iki mutabishaka? Ninde se ukubwiye ko izi ngo zanyu turazishaka? Akuzuza ukuntu turwara turwana n'u Rwanda. Kubera amaze amasezerano yaba amasezerano yaba yaba amasezerano. Mukayadukangisha mukayadukangisha namwe muturimbura. Ntushaka rero gushinya? Ntushaka rero gushinya? Ntase bakubwiye ko twe turabyishimiye? Nibakora ntibahabwa isakano ryo gushyingira. Ni bangahe se? Ni bangahe? Njyana no kubabara ku rutoki rwanjye kaba kabiri gatatu kane gatanu. Kubera iki mwabujije guhabwa isakaramu? Nuko bimeze iki gihugu twarakigaruje. Mwarakigaruje? Mugikoresha iki? Igihugu twarakigaruriye, tumeze neza, turaryama tugasinzira, baratumvira, tukabaganiriza, tubayeho neza. Mubayeho neza? Noneho wowe muri aka kanya uri kwivanga mu bitakureba. Uri kwivanga. Ndi kwivanga gute? Uri kwivanga. Urashaka guhohora umuhamagaro wo gushingirwa. Kandi ndakubwiza ukuri, twarawuboshye. Mwarawuboshye? Twarawuboshye. Mwawuboshye gute? Twarawuboshye ku buryo nta kintu ushobora kubohora. Nuko bimeze. Mwawuboshye gute? Nuko bimeze. Mwawubohesheje iki? Nta kintu na kimwe kigomba kuducika. Mwawubohesheje iki? Icyo ni cyo twabikoreyeho. Nta kintu na kimwe kiba mu kiriya gihugu kikaducika. Buri kintu cyose turabimenya mbere y'uko n'abaturage babimenya. Urumva? Turabimenya mbere y'uko n'abaturage babimenya. Iki gihugu rero cyabaye icyacu. Uko nyuma? Rero wowe ntabwo uri buze ngo tuvogere uhindure amategeko yacyo n'ugushaka kwacyo kubera ko wavuze uri kunyumva ntabwo biri bukunde rero ibyo byitege ubimenye ushyire no mu mutwe wawe niko bimeze umuhamagaro wo gushyingirwa mwawubohesheje iki twarawubohesheje iminyururu yose ishoboka tufungira baradufasha mu guterekera urumva buri uko baterekera dufata roho zabo urumva rero turazigenga tukaziyobora tukamenya icyo gukora imitima na roho ubwenge bwabo n'ibyacyo n'ibyacyo uko bimeze wa mugabo we nuko bimeze nuko zubakwa
nkuko ujye ubyumva nuko zubakwa yego twabwi ntabwo dushaka ibyo bintu byanyu byo gushingirwa n'ibiki bivuga iki nuko zubakwa nuko zubakwa ku buryo ubuzima bwose bubi bubayeho umenye ko kubera ko wakoze ubukwe ugomba kubibanamo urumva umenye ko buri kigeragezo cyose tugusunikira nuko nyine bigomba kubaho ubyakire ubyemere wumve ko nuko bigomba kubaho ugomba kubigomba kubyihanganira utabyihanganira ukabivamo urumva nuko wakira icyitwa agahinda ububabare ikibi cyose kibamo ubusambanyi bwose bubamo buri kibi cyose ukabyihanganira nuko zubakwa urumva ni buri kintu cyose kibi cyiza haba icyiza kandi byiza turabibara kenshi aba ari bibi gusa urumva ariko ukabibanamo ukamenya ko nuko zubakwa ukihangana ugahambira igitenge cyawe ukagikomeza ukamenya ko nuko kama mbaya nuko tugomba kumera yego mwabikoze gutyo kubera iki nuko bimeze nuko bimeze n'umuse ndibukubwiye ibintu byanyu byo kubyibugura mufite uburenganzira mu bintu byose ntabwo ari byo buriye n'usugira ngo kubeke tuba dushaka kuruganira ubutegetsi ntabwo umuntu agomba kugira ubwigenge no kwigenga uko yishakiye agomba kubaho amategeko abagenga agomba kubaho ubuyobozi bubagenga urumva no mu ngo no mu miryango agomba kubaho uko bikorwa akaba ari uko bikurikizwa atari ukugenda kubica ku mpande n'impande ngo bikore ibyo ushaka uri kunyumva nuko bimeze urumva amategeko mwashyizeho abagenga n'aya tubaza byinshi nicyo kintu dupfa nawe utubaza buri kantu kose kandi ntabwo bikureba ntabwo bikureba amategeko mwashyizeho abagenga n'aya ntabwo bikureba pe amategeko yihe ayahese kuko dufite amategeko menshi buri kintu gifite amategeko akigenga amategeko mwashyizeho agenga ingo n'aya amategeko agenga ingo aya ntabwo tukubwira ndagutegetse mu izina ry'umwami tujyihorere ndagutegetse mu izina rya kirisito umwami bivuge ndagutegetse mu izina rya kirisito umwami bivuge ikibazo wowe waragiye wivanga mu bintu byose mbanza ungure ikiganza mbanze nkubwire nitonze kinkureho nyine nkubwire ndagutegetse bivuge iki kiganza kigutegetse kubivuga kankubwire basi amategeko agenga ingo umugore agomba kumvira umugabo we uko byagenda kose ntabwo agomba kumuca mu ijambo abe na mba umugabo niwe ugomba gufata decisions zose zishoboka atavangiwe n'umugore umugore agomba kwemera buri kintu cyose umugabo we yamubwiye haba kibi haba abona ko afitemo impungenge haba icyiza haba ikibi acyakira uko bimeze namubwira ngo noneho aho bigeze ngiye kuzana undi mugore abyemere kuko umugabo ni uwugenga urumva umugabo ni uwugenga navuga ibe nta kindi ntihabe guhinduza ntihabe kuvuguruzwa ntihabe izindi nama zitangwa urumva nuko bimeze urumva navuga ngo ngiye kugenda kwifatira inzoga n'insabane n'abandi nuko kandi ashaka ko nkurikira nuko urumva navuga ngo sishaka kukubona mu maso yanjye uhave nuko bimeze nuko zigomba kubakwa uri kunyumva nuko andi mategeko mwashyizeho n'ayahe urumva nuko bigomba kuba bimeze andi mategeko mwashyizeho n'ayahe nabyuka mu gitondo ahakubwira ngo rero hari icyabayeho nagiye sinasanze undi abyemera byakire n'umutima we wose kandi akomeza akora inshingano ze nuko bimeze nibyo dushaka ntabwo dushaka abategetsi benshi uya ko bimeze aya ni mategeko mwashyizeho n'aya urumva ibintu byanyu by'ubumwe ngaho umugabo n'umugore bagomba kuba umwe bagatekereza kubaka urugo bakumvikana bla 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 nibyo bintu bitera ikibazo mu rugo urugo nta murongo rugira urumva ni nayo mpamvu umugabo ari umugabo n'umugore akaba umugore umugabo navuga ntabwo ugomba kuvuga ntanubwo ugomba no gutinyuka gutanga inama yawe biba byarangiye umugabo ni umwami iwe n'ahariho hose yaba ari uri kunyumva rero sinzi impamvu mwebwe izi ngo zanyu niyo mpamvu tutazishaka twe kuko tuba tubona ari siteresi ingo zacu ntimuzishaka siteresi n'izi izo ubumwe umugabo n'umugore ngo n'umwe urumva n'umwe kugira ngo bafate inama babanze babyigeho nk'abantu bakuru nk'uko bari umwe
umwe natumvikana nundi ngo abanze ategereze undi nawe abyumve cyangwa amusobanure ngo abyumve ngo habone habone ko wicyemezo ibyo se ni ibiki se kibi ni ibiki amategeko yawe washyize mu ngo ndayarimbuye mu izina rya Kristo umwami reka maze nkubwire n'ibindi mbere yuko utangira gusakuza kwawe umugabo navuga ngo urubyaro rugombe guruhagarika umwana dufite umwe arahagije kubera iki se umugore ugomba kongera gushiraho ngo umubyare kubera iki kuki tumvira niba hari imiti ibigenga niba hari ama prudence n'ibiki n'ibiki byose bikoreshwa ese babishyizeho kugira ngo bigende gute byaba bishyizeho kugira ngo bifashe ngo byashyizweho nande babishyizeho kugira ngo bifashe byashyizweho nande ingo kugira ngo bagire umurongo byashyizweho nande ukumva kutubaza ibintu nka utabizi byashyizweho nande ni twebwe twabishyizeho kugira ngo habeho umurongo ni mwebwe mwabishyizeho ni twebwe mwabishyizeho kubera iki kugira ngo habeho umurongo iyo abantu babikoresheje bigenda bite cyo ni ibintu byacu nabo urabyumva iyo babikoresheje baba batwemereye kubayobora kubafasha mu buyobozi niyo mpamvu uzarebe urugo rwose rufite umugabo ari wowe umukristo urugo ruba rukomeye ruba rukomeye cyane ruba rukomeye gute igihe cyose umugabo atari we uri gutya ku mana ewe biba bikaze ni nayo mpamvu twataka abagabo yego abagore tubataka kuko abagore bagira amarangamutima menshi ariko abagabo tugombe tubabemo tube mu bwenge bwabo tube mu byabo byose kuko bafite ubutegetsi kuri tugo rwabo bafite ubutegetsi umugabo ni ubutegeka nibwo rero tugiye twataka iyo dusanze umugore ari ubutegeka niwe twataka rero uko bimeze ariko mbere kivuga ko abagabo bafite ubutegetsi nibo bafite ubutegetsi baremwe mbere bahishuriwe byose mbere y'umugore kubera iki Imana ntabwo yigeze ivuga ngo umugore azatunga urugo kuki yavuze umugabo kubera ko umugabo niwe ubishinzwe twebwe rero ntabwo tugeze tuvuguruza Imana tukoresha umugabo tukoresha umugabo agakora amadecisions yose ni nayo mpamvu twebwe mu mategeko twashyizeho ko umugabo niwe ugomba kuyobora niko bimeze wavuze ngo uyu mugabo asenga bigenda bite uyu mugabo asenga uru rugo ruba rukomeye ruratunesha duratujujubya kuko icyo gihe nta kintu tuba dufite buriya icyo gihe nta kintu tuba dufite urumva iyo tutari mu mugabo nta kintu tuba dufite nta kintu muba mufite uko biba bimeze biratugora wa mugabo biratugora bibagora gute ibyemezo byose umugabo yafata ari umukristo ari umutagatifu biba bimeze nk'itegeko nse mu ijuru kuko ibintu byose agenga biba biturutse kuri roho mutagatifu uru rugo rero ruragenda rugakomera abana babo bakatujonjagura ibiki byose byabo bakoze bikatujonjaga kuko baba bafite umurongo ufite urumuri baba bafite umurongo ufite urumuri uri kunyumva noneho kubera ko bafite urumuri ibyo rero biratubangamira n'abo bana buriya ntabwo tuba dushaka ko aba bana bagenda bakivanga mu bandi tuba tubishaka baragenda ibyo bakuye mu rugo bagenda babyigisha abandi ugasanga banduje abandi basanze urumva bikatubera ikibazo kuko tuba tugomba kurwana n'ingo zabo tukarwana n'abana babo urumva ibyo bintu agasuzugura gakomeye rero niyo mpamvu n'abo bana babo ntabwo tuba tubashaka ntabwo tuba dushaka ko bagenda bakivanga n'abandi bidufashije baguma mu ngo zabo bakatureka umvugisha byinshi nuko bimeze none si iyo hasenga umugore bigenda bite iyo hasenga umugore dufite umugabo iyo uru rugo turajujuje yego umugore isengesho ye rigera ku mana nyine mana igatabara urumva ariko turatera tugatera bigakunda bigafata
bagahora mu ntambara bagahora mu ntambara bakaba bimeze bagahora mu ntambara wakagombye kuyobora nago ari muri gahunda neza nitwe tuba tubafite ububasha iyo tubafite ububasha nitwe tutegeka rero kuko umugore asenga ntabwo ari kutumvira niyo mpamvu dutera ibitero turabitera we turabitera paka kugira ngo yibura natatumvira urugo rusenyuke dushyiremo undi niko bimeze natamumvira urugo rusenyuke mushyiremo undi undi uzatumvira njye tuba turwana nacyo cyane rwose kugira ngo rukomeze kubaho aba ari intambara ikomeye turarwana paka paka yego ibindi mukora mu ngo n'ibiki wowe ntabwo ubizi ingo buriya zahawe ububasha zahawe ububasha igihe Yezu wanyu yavukiye mu rugo zahawe ububasha bukomeye ku buryo biratubangamira niba hari ikintu tujya turwanisha n'ingo ingo rimeze nk'ijuru rito ingo zimeze nk'ijuru rito ni nk'ijuru rito urumva ni nk'ijuru ryo ku isi urumva rero iyo turetse ingo ngo zibeho uko byagenwe ntabwo twari kuba tukiri hano ngo tukuvugishe rikada ntabwo twakuvugisha aho kubera ibyo dukora dukomeza kubaho kugira ngo dusenye ubu bubasha ingo zahawe dukomeza tukazirwanisha tukazitandukanya tukazijojobya tukabasepara bose abana bakaba ukwabo mu babyeyi bakaba ukwabo tukagenda buri kintu cyose tukagitatanya ubu bumwe ntibubeho ubu bumwe rero budahari nta kintu kiba gihari iyo ubumwe budahari nta kintu kiba gihari iyo hatari ubumwe mu rugo urugo ni iki urugo ni ubumwe urugo ni ubumwe niyo mpamvu umugore n'umugabo babaye umwe si ko muvuga iyo babaye umwe n'ibyo niba baturukaho byose biba byabaye umwe rero icyo dukora turagenda tukabatandukanya tukabakoramo amadeparatema tugenda tubakoramo amadeparatema twarangiza tukabasepara iyo tubikoze gutyo tuba twakuyeho bwa bumwe iyo hatari bwa bumwe ibitero byacu bibasha gukora iki kujyayo uke dusunitse cyose umwe muri bo aracyakira cyakiriye kiba cyageze mu rugo rero bagatangira kukirwaniraho urumva amahirwe bose bakamwumvira bakabumwe byarabananiye nibura habamo umwe twataka akazana agashyira ikibi hagati yabo ngo pa n'icyo twakoze nimugire ngo twakoze ibya mirenge nuko mwabigenje nuko twabigenje nta kindi kandi biradukorera birabakorera biradukorera bibakorera iki bibakorera iki biradukorera cyane bibakorera iki kuba nta bumwe buri mu rugo biradufasha cyane kuko ibyo dushaka byose tubigeraho vuba kubera ko nta bumwe buri mu rugo kigihe tuba tuzi ko ikibazo cy'imiryango n'urugo bla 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 twagikemuye ntakiduhangayikishaho urumva kubera ko ntakiduhangayikishaho kandi tuzi ko ariho hakomeye n'ibindi dukora iki tubasha kubigeraho urumva ku buhoro buhoro tubigeraho aba bafite ingabire ndwanyi tukagenda tuzifunga aba bafite ingabire z'ugukiza tugenda tuzifunga kuko twarabaseparetinze buri muntu tumwata kuko tukamwambura ibye tukabikoresha kubaka icyo tugamije urumva ariko iyo hari ubumwe ntabwo dushobora kubikora kuko ubu bumwe bwabo buragenda bugatabarana ntihagire ikintu na kimwe gisohoka mu byo bahawe mu mugisha wose bahawe ntihagire na kimwe gisohoka ariko kuva umunota wa none na n'urugo na rumwe hari ubumwe sibyo byumve nta rugo na rumwe harimo ubumwe naru ni nacyo kintu dufite nk'iturufu tuzi ko isaha n'isaha dushobora kwataka bigakunda kuko mwadukiriye inzira mwemeye ko iyo konekisiyo ikomeza kubaho iyo nzira irafunguye buri uko dushaka turinjira bigakunda
iyo hari ubumwe mwamwashizeho na fence urumva mwamwakoze kuzitira nta kintu gisohoka nta kintu cinjira kitabanje kuverifa urumva ariko iyo hafunguye turinjira tugakora icyo dushaka tukigendera ubundi mugasigara mu Rwanda nibyo twazanye ko biba bimeze nuko bimeze hari ikindi ushaka nta kindi nuko twabigeje sekibi nako twabigeje ni nakuntu twafunze n'imbyaro ni nuko ni nako twafunze ibyishimo twafunze amahoro y'abantu twafunze ubuyobozi bw'abantu uzikora abantu bafite ubutegetsi ari abantu bafite bavutse ubutegetsi biri ku bitugu rwabo izo nshingano barazifite ariko kubera ko baje basanga urugo ruratatanye ibyo sibabashije buriya urugo murafashanya subizi ko umwana mu rugo abana mu rugo barafashanya bagakora akazi bikavamo siko bigenda uko bigenda rero kuko basanze hafunguye buri muntu yibereye mu bye nawe wabafashije kuzuza ibyo bagomba kuzuza no kubirinda icyo cya rero kubwizo mpamvu twarabyibye bakiri n'abato turabibambura tugenda tubifungira munsi y'inkenga hari bamwe bagomba kuba abayobozi ariko twabujije ubuyobozi kuva bakivuka kuba ku masaziro yabo uko bimeze nicyo dukora turafunga tugafunga uko bimeze nta mikino nta mikino ibindi mukora ni biki nta mikino urugo ni urugo urugo rwahawe umugisha urugo ruratubangamira urugo uzi ko iyo mubanye mu bumwe ntabwo dushobora kugira ikintu twinjiza ntabwo dushobora kugira ikintu twinjiza iyo hari ubumwe ntabwo dushobora muba mwashyizeho urukuta mwashyizeho inzitizi zose mwafunze inzira zose nta kintu na kimwe gishobora kwinjiza turarwana buri munsi tukarwana mu nzozi tukarwana mu bitekerezo tukarwana mu magambo tukabagonganyisha bishoboka kugira ngo ubu bumwe bukurweho ntabwo muzi ko ingabire mwahawe buri muntu afite ingabire yahawe ariko izo ngabire ujya kuvuka mu muryango izo ngabire zifite icyo zigomba gukorera umuryango n'isi ibyo wari ubizi zigomba gukorera umuryango n'isi izo ngabire ziba zifite ibyo zigomba gukora rero impamvu Yezu yavukiye mu rugo ni iyihe kwereka ubumwe mu rugo ubutagatifu haba mufite mwaba mudafite mukaba umwe ngira ngo warabibonye hari hari ubumwe hagati yabo hari hari ubumwe n'igihe Yosefu yamenye ko uwo agiye kubyara nta nubwo ari we wamushizemo hari hari ubumwe urumva n'urukundo iyo abo bana bavutse bafite ingabire zigiye zitandukanye buri muntu afite ingabire zigiye zitandukanye ntabwo mufite ingabire zigiye zisa mu muryango buri rugo buri mwana uvukiyemo afite ingabire zitandukanye n'izundi mushobora kuzihuza mwasohotse ariko iyo muri mu rugo mufite ingabire zitandukanye ziba zigomba gukora akazi gatandukanye urumva iyo hari ubumwe buri muntu arinda undi bitewe n'iki n'ingabire afite akarwanira undi bitewe n'ingabire afite akanamufasha kugira ngo zikure urumva ntabyo ntabwo mugeze mu bimenya ntabwo mugeze mu bimenya ibyo ngibyo ntabyo mugeze mu bimenya twebwe twarabimenye rero twarabimenye turabihishe ntabwo twarabihishe twabimenye ko bizadusenya bizadusenya twiruke tuve hano ku isi nubwo tuzongera no kureba kuri iyi si bishigira umuryango twari kuba turimo na n'urugo twari kuba turiho ariko kubera ko twarabihishe mbere na mbere buri uza agarukira mu nzira akajya mu buzima yasanze agarukira mu nzira akagasabana n'ubuzima yasanze nyamara buri muntu afite icyo yagenewe gukora agakorera mu rugo rwabo cyangwa mu muryango wabo akanagenda akubaka
hanze agafatanya nabandi kubaka nuko bigomba kumera ariko ibi turabizi twebwe turabizi urumva nebwabujije bwanyu nago mwigize mubimenya ako si tubarenganya twaraye bakuyemo mukiri bato nago mugize mubimenya dese nabidukuyemo tukiri bato twaraye bakuyemo buriya mujya kugera amezi kumenya ibyo mugomba gukora tukaba twarabikuyemo kera mubikuramo gute tuba twarabimenye twebwe mubikuramo gute tuba twarabikuyemo tugatangira kukwereka ibiri ku isi n'akazi ako n'akazi k'abakoroshe akazi k'abakoroshe pe niyo mpamvu ntabwo dushaka abana badutunguye twebwe kuko ntabwo dugifite imbaraga zo kugenda tugenzura tumugena kukagera kandi tugenzura ububasha afite n'ibiki byafite ntabwo tugifite uwo mwanya wo gutakaza shaka abo bana nyine bagenda bavukavukavuka ntimugifite izo mbaraga kubera iki ndese wakubwiye ko nta mbaraga dufite nkuvuze ngo ntimugifite imbaraga zo nakubwiye umwanya kubera icyo uvuga ko nta mwanya mufite nta mwanya dufite nta mwanya nta mwanya kubera iki dufite ibindi bikomeye tuba dushaka kuba turimo kubaka kuko uwo mwanya ibindi bikomeye mushaka kuba murimo n'ibiki mugabo reka tubyihorere ibindi bikomeye mushaka kuba murimo n'ibiki reka tubyihorere reka tubyihorere se kibi ibindi bikomeye mushaka kuba murimo n'ibiki ibindi bikomeye kuri uwo munota wa none tuba dushaka kugera ku butegetsi gutya nicyo kintu kituri turi kurwanira ntabwo turi gusinzira amanywa na nijoro tuhora dutekereza twataka turashaka ubutegetsi ubona nta n'ikindi turi kurwanira murashaka ubutegetsi turashaka ubutegetsi bw'iyi si turashaka ko umuntu tumwambura ubutegetsi bwose nk'uko yabuhawe tubumwambure tubukoreshe urumva tubake isi uko tugomba kuba twebwe dufite urugero urabona ko akunda umuntu yubaka akapredikta ikintu kizaba uko bimeze twebwe iyi saha twakagombye kuba tubona isi yageze kuri revo kuyerevo irevo yayindi aho ubona ibintu byose ukavuga ngo wawu ariko mwebwe muhora mutudindiza kandi tukabona ko nubwo turi kubyubakira muri mwebwe ntabwo tuzabibamo urumva ntabwo tuzamuzakomeza mu bibemo si tudushaka ko tumubibamo tutabirimo turashaka kubyibereramo twe murashaka kubibamo gute kubyibereramo gute aho tugera ku butegetsi nitugera ku butegetsi tuyobore dushyireho amategeko twigaragaze mwigaragaze gute ibyo muhora murwana nabyo bigaragaze mubibone maso kujyandi uko bimeze wa mugabo ubwo butegetsi mwumva muzabugeraho gute nk'uko bimeze seki biwumva ubwo butegetsi muzabugeraho gute ibyo byari ibintu biciyemo ntabwo muzabugeraho gute uko twabigeraho twese ntabwo tubyitayeho mwabipanze niba ari ukurimbura muntu akavaho tuzamurimbura ariko tujye ku butegetsi abaperezida bose batagishaka gukorana natwe si tukibashaka ntimukibashaka ubu turimo kugenda tukubura ubu tudashaka uwo umaze igihe atuzengereza tumubwira ibintu agakora icyo yishakiye agakoresha amarangamutima ntabwo tukibashaka abo ngabo biba bigaragaza ko nta mbaraga zabo zashize ntibaveho bajyaho tuvuga rimwe bikijyana tuvuga rimwe ibintu bigakorwa bigashyira ku murongo muzima atari ibintu byo kugenda twinginga buri kantu kose twinginge ntabwo tuba dufite umwanya wo kwinginga kuko ibyo tuba tugomba gukora ni byinshi kugira ngo watake umuntu ntabwo ari umunsi umwe ni ibintu ugomba gukora iperereza ukanamwiga kwanza ukamukoramo isomo urumva wamenya isomo ukamugenzura ukamenya aho winjirira ukamwataka kugira ngo mwatake umuntu mubanza kumwiga turamwiga tukamugendaho
tukagenzura buri kantu kose tukamenya buri kintu cyose aho biteye aho uko umeka uko akora uko avuga uko witwara byose turabigenzura ibyo ibitekerezo biva mu buzima biva mu bwongo bwe tukabigenzura tukamenya aho tugomba kwatakira n'ibintu byo kwitondera ushobora gukora akantu kamagutse kamwe konyine ukabona yahindutse ibyo wakoze byose bikaba zero bikakubwa zero ugasanga waruhiyuza rero ni umuntu wo kugendaho gahoro gahoro rero ntabwo dushaka umwanya ntabwo tukifite umwanya wo gutakaza turashaka ibintu tuvuga rimwe bikijyana abemera bemere abatemera baveho abatemera muzabakuza bike baveho bazavaho bate nanditse tugeze ku butegetsi kuri gise batava bavaho gute sabano umuntu usapfa tuzamurimbura cyangwa tumufunga ntibakwiye ko tukubona amaperezida dufite twamufunga amaperezida murayafite twamufunga amaperezida kazaherayo ubuzima bwe bwose nuko bimeze amaperezida muyafite turayafite dufite amaperezida yacu muyafite na kintu kiyoborwa n'amaperezida ahari tujye nta mutekano w'uwari nabi wacu turabafunga iyo bakoze amakosa nabi wanyu murabafunga yes none se mwibwe abantu dukunda tutanashaka mu buzima bwacu urumva se tutabafunga se tutwabahikiza babaho urukundo tubaho urukundo ngo bigende gute sekibi nikize ubutegetsi muzabufata gute sekibi ubutegetsi muzabufata gute tutabufata se muzabufatisha iki sekibi ubutegetsi muzabufatisha iki ntibyihorera muzabufatisha iki muzabibona muzabufata gute muzabibona bibaye bizagenda bite ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami ivuge ngo ayitegeko mu izina rya Kristo umwami ubutegetsi muzabufatashaka iki ndashaka kumenya uko muzafata ubutegetsi ngo bikumarire iki ndabigutegetse bivuge gira vuba hari igihe dutesha umutwe tukavuga ngo uyu muntu ninde wamudutumye kwera ninde wamudutumye sekibi muzabufata gute tutabufata se mwapanze ko muzabufata none se hari ikintu tutarimo kuri iyi si hari ikintu tutarimo hano hose turahari twavuzwa n'iki haba abantu turabafite haba ibintu turabifite haba ibikoresho turabifite urumva mufite ibikoresho bimeze gute ntusize impamvu wumva ko tutabufata mufite ibikoresho bimeze gute niba tutari mu baperezida turi mu bakozi babo turi mu babarinda turi mu binyabiziga uri kunyumva njye sinzi impamvu bawumva ko tutabufata muzabufata gute muzabufata gute se nawe wakwisubiza niba turi mu bintu byose iki ni cyo cyatubuze nyine mwapanze ko muzabufata gute mbese muravuga ibyo mutapanze ngutegetse kuvuga ibyo mwapanze sekibi ngutegetse kuvuga ibyo mwapanze kugira ngo mufate ubutegetsi gira vuba sekibi ni ibiki mwapanze kugira ngo mufate ubutegetsi sekibi ni ibiki mwapanze kugira ngo mufate ubutegetsi mwapanze ko muzabufata gute ibyo ngibyo ntabyo mubwiye rwose ko ntabyo nzi ntabyo uzi kubera icyo uvuga ko utabizi ntabyo mubwiye ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami bivuge sekibi sekibi nicyo ni ibiki mwapanze ngo mufate ubutegetsi sekibi
imiterekere yose mwakore mu Bugande ndayirimbe mu izina rya Kristo Umwami. Imiterekere yose mwakore mu Bugande ndayirimbe mu izina rya Kristo Umwami. Imiterekere yose mwakore mu Bugande ndayirimbe mu izina rya Kristo Umwami. Ibihango n'imiterekere n'amasezerano mwagire mu Bugande ndabirimbe mu izina rya Kristo Umwami. Roho z'Abagande ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Isakramenti ryo gushyingirwa ry'Abagande ndaribohoye mu izina rya Kristo Umwami. Isakramenti ryo gushyingirwa ry'Abagande ndaribohoye mu izina rya Kristo Umwami. Isakramenti ryo gushyingirwa ry'Abagande ndaribohoye mu izina rya Kristo Umwami. Isakramenti ryo gushyingirwa ry'abatuyisi bose ndaribohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ingo zose ndazibohoye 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 mu izina rya Kristo Umwami. Amacakubiri mwashyiraga mu ngo ndayarimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ingabire z'ubutegetsi mwaboshye ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Inema z'ubutegetsi mwaboshye ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ubutegetsi bwa muntu n'icyubahiro cye n'ubwisanzure bwe ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ingo zose ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Imbyaro zose ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Abagabo bose mwari mwaraboshye ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami. Abagabo bose ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami. Abagore bose ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami. Urubyiruko n'abana bato ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami. Bafemi, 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 waretse bafemi. Ntabwo turi butinye, ntabwo turi butinye, ntabwo muri butinye. Reka reka, ntabwo turi butinye, ntabwo turi butinye. Ntibidukanga kubera iki? Mudatinya? Ntabwo dutinya. Reka reka, ntabwo mutinya. Ntabwo turi bugutinya. Kubera iki? Kubera iki mutari buntinye? Sinshobora kugutinya wa mugabo. Kubera iki? Wowe urakana kejo bundi. Ntabwo ushobora kugutinya. Ninde wakubwiye ko ndakana kejo bundi? Nakana, urakana. Kuri twurakana, twebwe twari turiho mbere yawe. Mwebwe mwariho mbere yawe? Twabonye n'ababyeyi bawe bavuka. Mwari muri he? Twari duhari. Mwari muri he? Ababyeyi bawe baba kubyara. Twari duhari. Mwari muhari? Urumva? Muhakora iki? Twari duhari. Mwari muhari? Nigiye bakubyaraga twari turi mu muri bo. Twari turi mu maboko yabo. Mwari mu maboko? Amaboko yo gufasha. Twari tuyarimo. Mwari muyarimo? Wowe warangiza ngo uraturimbura. Ushingiye ku iki? Ngo urakana kejo bundi. Twaranakureze. Twaranakwerekereye. Warangiza ngo uri kuturimbura. Reka, hari ibintu bimwe bidakinishwa. Umukuru aba ari mukuru. Mwahakora iki? Mvuka mwahakoraga iki? Twari duhari. Mwari muhari mwahakora iki? Mwari mwaje kuhakora iki? Ndagutegetse mu izina rya Kristo Umwami. Vuga icyo mwari mwaje gukora. Hari ikindi se? Kukwiba ibyawe. Kukwibye, kukwiba. Kunyiba iki? Ibyawe byose. Ni iki mwanyibye? None se ni ibiki tutakwiba wowe? Ni ibiki? Kana kari aho ngaho. Nibiki mwanyibye? Nibiki mwanyibye? Kukwibye Imana. Wagize Imana wumva. Wagize Imana winjira mu muhamagaro wawe. Ari kubavuta winjiramo. Ibyo twari kugukoresha. Wari kuzabibona. Mwari kunkoresha iki? Wa mugabo? Twari kugukoresha. Mwari kunkoresha iki? Wari kuyobora inyenga zacu zose. Vuga cyane numve. Urashaka ko sakuza se? Vuga cyane nkumve. Nyine vuga nkumve. Nese urambwira ntakumva? Vuga cyane nkumve. Ngo mwari kunkoresha iki se kibi? Twari kugushinga inyenga zacu zose. Twari kuzigushinga ukaziyobora. Urikumva iki bintu? Ariko ukuntu byari bikomeye. Noneho kubw'iyo ngabire yawe ufite ukadufasha ukaturinda ukadufasha ukadushyira ku murongo. Uri kunyumva? Niwe wari kuzajya wohereza ingabo gutera? Nijye nawe kuzajya nohereza ingabo gutera. Ingabo gutera nk'uko bimeze iyo twari tubaguteganyirije. Nibyo mwari mwanteganyije? Nibyo. Hanyuma mwabujijwe n'iki kumfata? Wagiye ujarajara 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 pa ugera ku muhamagaro wawe. Ntabwo tuba dushaka no kuvuga wowe.
Ahubwo tuba dushaka no kukuvuga uzo tumariye iki? Eh ntabwo muba mushaka kumva kugaho kubira iki? Utumariye iki se nyine? Mwagira ngo mamarire iki? Icyo gihe wari kugira icyo tumarira. Nari kubama. Ruko ubu ngubu ntacyo watumarira. Eh nari kubamarira iki? Sinabikubwiye. Kuki uvuga ko ubu ntacyo nabamarira? Ntacyo. Ntacyo kubira iki? Ntacyo. Eh. Kubera ko wigize icyo tutazi. Urumva? Wafashe imyanzuro yabaye imyanzuro mu buzima bwawe. Imyanzuro yabaye imyanzuro ntabwo tukifite aho tuyinjirira. Ngo tukwimike mu byo turashaka kukwimikamo. Ko twakoherejeho abantu benshi. Mwanyoherejeho abantu benshi pe. Bagukangure bagukure mu bucucu urimo. Ariko reka da bakomeje kuguma mu bucucu bwawe. Abantu mwabohereje gute? Twahohereje abantu benshi we. Twohereje abakuru, abanini, abato. Twohereza n'imitego myinshi ishoboka kugira ngo tugukure mu byo urimo. Ariko nakomeza ukora, ukomeza ujya mu bintu byawe. Kubera iki mwashaka kubinkuramo? Nonese bitumariye iki? Bitumariye iki se ubu ngubu? Kereka kudutesha umutwe no kutubangamira mu kazi kacu kose. Ese bitumariye iki? Niyo mpamvu utashaka kubifunga? Nashaka kubifunga. Twashaka kubifunga. Uko unyumva? Ariko nyine twabuze uburyo tubigenza kuko wari ubikomeyeho by'ukomeyeho. Mwabuze uburyo mubigenza kubiri. Simfite umwanya wawe. Simfite umwanya wo gutakaza mbabarira. Ibyo wavuze mwanya ibyo mvuka ni ibiki? Mbabarira. Ni ibiki mwanya ibyo mvuka? Byararangiye. Byararangiye. Byarangiye gute? Byarangiye gute se kibi? Byararangiye nyine. Hari icyo wakoze se? Hari icyo wakoze? Hari icyo wemeye? Byararangiye nyine urashaka iki? Urashaka iki? Mwari kuba inyuma nakoze iki? Byararangiye ntacyo bitumariye. Ntacyo bibamariye? Ntacyo bitumariye rwose. Mwari kubyiba gute? Ndekareka kunsakuriza. Sekibi. Hari ibintu bimwe ntabwo mashaka gusubira mu mateka yabyo. Simba nshaka kongera gusubirayo. Ibyo narangiye ntacyo bikimaze. Ntacyo bikivuze. Nta n'icyo bidufasha muri aka kanya. Sinzi impamvu ushaka kubisubiramo wowe. None se kuvuga ngo navukiye mu biganza byawe umwari murimo. Icyo gihe kuki utabikoze? Ibiki se? Ibyo wari waje gukora. Sekibi. Ese urashaka ko mubwira iki? Mubwire ko wagiye utwirekuraho. Wagiye utwirekuraho gake turagutakaza. Wagiye utwirekuraho. Buri kanya tukabona uri kuducika. Haba ubwenge reka da. Haba umutima reka da. Urumva? Haba igihagarariro reka da. Wagiye utwikuraho buri kanya tubona twagutakaje. Urumuri rwawe byonyine rwatumye kutureka tukurekura. Urumuri rwatumye mundeka? Urumuri rwawe. Buruko twakomezaga gushaka kugufatira. Waradutwikaga. Uradutwika. Tumerera nabi. Turavuga ngo se turapfa n'iki? Ni wowe wenyine se uzavuka. N'abandi bazavuka kandi bazakora nk'ibyawe. Urumva? Kuko tuba tubizi ko hari abandi babajya bagiye bakagenda bakagira ingabire nk'izawe. Nk'izawe. Urumva? Tukavuga ngo nta kibazo tuzafata abo ngabo turapfa n'iki se? Nuko byagenze rero. Nuko byagenze. Hanyuma mufasha abo ngabo bigenda bite? Abo twarabafashe nyine. Nibo tubakoresha ku munsi wa none. Nibo mukoresha? Nibo dukoresha ku munsi wa none. Nibo babwiriza, nibo bahanura. Urumva? Nibo baturindiye. Urumva? Amadepartema yacu. Nibo bari kutuzanira abayoboke, bari kutuzanira abantu benshi, bari kudufasha ku mbaraga. Uri kunyumva? Nuko bimeze. Aba bari kudufasha gufunga ingabire z'abantu benshi. Urumva? Buruko barambura ibiganza. Turafunga. Murafunga. Turafunga. Kuko baba batuzaniye kugira ngo dufunge. Dufunge n'ibyo bafite kuko bizaba ikibazo. Mbese baraturinze. Urumva? Nuko bimeze. Ese wandetse? Wandetse. Nuko bimeze. Babarinda gute? Babarinda gute? Baraturinda. Baraturinda. Babarinda gute? Baratumenyera ibiri kuba. Urumva? Bakatubwira uko bimeze, uko bari kwataka, uko bimeze noneho, uko biri gushuha. Tukamenya aho turwanira. Tukamenya aho twatakira. Urumva? Uko bimeze. Nibo babitubwira. Babibabwira. Barabitubwira ko tubarimo. Tubarimo. Tumenya ibyo bakora n'uko babikora. Urumva? Tukanabafasha.
mukumukumukubo hano kubuno no gusankaho bavuga ngo barabohora yes bameze yego ingabire ngwanyi mwafashe ndazibohoye mu izina rya Kristo umwami ingabire ngwanyi mwaboshye ndazibohoye mu izina rya Kristo umwami abo mwafashe bakivuka ndababohoye mu izina rya Kristo umwami abo mwambuye ingabire zabo ndazibashubije mu izina rya Kristo umwami abo mwaboshye bose mbabohoje umfunguzo rwa Petro mutagatifu mbabohoje ububasha Petro mutagatifu yahawe nsabye Petro mutagatifu kubohora abo mwaboshye bose bari bafite ingabire ngwanyi n'izindi ngabire bose ababohore abakire mu biganza bya Yesu na Bikira Mariya ndababohoye mu izina rya Kristo umwami ndababohoye mu izina rya Kristo umwami ndababohoye mu izina rya Kristo umwami Sekibi ababarindaga bose ndababohoye mu izina rya Kristo umwami ababarindaga bose ndababohoye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwatwaraga ingabire z'abantu ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwatwaraga ingabire z'abantu ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwatwaraga ingabire z'abantu ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami gose mboroshye mu nyenga y'irimbukiro gose mboroshye mu nyenga y'irimbukiro Sekibi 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 Nicyo usigaranye Sekibi Sekibi Nicyo usigaranye Sekibi Ndeka pe Nicyo usigaranye Nicyo usigaranye Ndeka wa mugabo we ndeka Nicyo usigaranye Ibyo ufite ndashaka kubigumana sinshaka kubitakaza Ibyo ufite udashaka gutakaza ni iki Ndabigumanye sinshaka kubitakaza pe Ububasha bwatuma gubigumana ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami Ubasha bwatuma gubigumana ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami Ubasha bwatuma gubigumana mburoshye mu nyenga y'irimbukiro ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami Bose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro Bose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro Bose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro Sekibi Nicyo usigaranye Sekibi Urashaka iki ariko Nicyo usigaranye Ibyo mfite sinshaka kubitakaza Ibyo ufite udashaka gutakaza Ndashaka kubigumana Nibicyo ushaka kugumana Nibindekere pe Nibicyo ushaka kugumana Sekibi Ibyo ushaka kugumana nibiki Ibyo ushaka kugumana nibiki Byo washaka kugumana byose mbifunguje umusaraba mutagatifu Yesu Kristo yabambweho byose ndabifunguye mu izina rya Kristo umwami umuryango wa ndawufunguye mu izina rya Kristo umwami umuryango wa ufunguye mu izina rya Kristo umwami imiryango bashatsemo ndayifunguye mu izina rya Kristo umwami umuryango bashatsemo ndawufunguye mu izina rya Kristo umwami abagabo babo ndabafunguye mu izina rya Kristo umwami urubyaro rwabo ndarufunguye mu izina rya Kristo umwami urubyaro rwabo ndarufunguye mu izina rya Kristo umwami ekonomi yabo ndayifunguye mu izina rya Kristo umwami ndabafunguye mu izina rya Kristo umwami ndabafunguye mu izina rya Kristo umwami roho zo mu miryango yabo n'ibisekuruza byabo ndazifunguye mu izina rya Kristo umwami zose ndazifunguye mu izina rya Kristo umwami Sekibi Nicyo usigaranye Sekibi Sekibi Nicyo usigaranye Sekibi Nicyo usigaranye amarangamutima sigaranye ibitekerezo sigaranye ubwenge bwe sigaranye ubwigenge bwe sigaranye umutima we sigaranye umubiri we amarangamutima yabohowe mu izina rya Kristo umwami amarangamutima yabohowe mu izina rya Kristo umwami ubutegetsi bwe ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami icyubahiro cye ndakibohoye mu izina rya Kristo umwami ubugabo bwe ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami ubugabo bwe ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami urugo rwe ndarubohoye mu izina rya Kristo umwami urubyaro rwe ndarubohoye mu izina rya Kristo umwami urubyaro rwe ndarubohoye mu izina rya Kristo umwami ubwenge bwe ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami umutima we ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami umubiri we ndawubohoye mu izina rya Kristo umwami
ibya byose ndabibohoye mu izina rya Kristo umwami ibya ndabibohoye mu izina rya Kristo umwami bafemi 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 sekibi nicyo usigaranye urashaka iki ngo ngiguhe kuko uri kusa kuriza uri kumena amatwi nicyo usigaranye uri kumena amatwi nicyo usigaranye kakongera kumena amatwi nicyo usigaranye urumva ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami vuga ibyo usigaranye byose giravuba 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 mfite ibitekerezo mfite akazi ke mfite ubuzima bwe urumva mfite urubyaro rwe nararwibikiye narabibikiye rufungiye ahantu heza nuko bimeze ibitekerezo by'akazi ke n'urubyaro rwe ndabibohoye mu izina rya Kristo umwami ibitekerezo by'akazi ke n'urubyaro rwe mbifunguje urufunguzo rwa Petro mutagatifu mbifunguje urufunguzo rwa Petro mutagatifu ndabifunguye mu izina rya Kristo umwami ndabifunguye mu izina rya Kristo umwami ndabifunguye mu izina rya Kristo umwami sekibi sekibi nicyo usigaranye Sagaranye ibitekerezo buriya ibitekerezo tubyatakiramo umuntu ayo majwi bahora bumva kudecide ikibi n'icyiza kibi kikabatanga imbere buri uko bashaka gukora icyiza nitwe tubikora kandi biri buri muntu wese bagiye tumukorera amakopi yabyo urumva twagiye tumukorera amakopi bimenye uko bimeze amakopi y'ibitekerezo mwakore n'abatuye isi bose ndarimbuye mu izina rya Kristo umwami amakopi y'ibitekerezo mwakore batuye isi ndarimbuye mu izina rya Kristo umwami byose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro byose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro byose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro sekibi nicyo usigaranye nicyo usigaranye kandi tukifite urubyaro rwo ku isi pe urubyaro twagiye turifungira abantu ku isi bose Waitu ziziboshe pe. Waitu ziziboshe. Imbyaro zose mwari mwarafunze. Nzifunguje urufunguzo rwa Petro mutagatifu. Nzifunguje urufunguzo rwa Petro mutagatifu. Nzifunguje ububasha Yesu Kristo yahaye Petro mutagatifu. Nzifunguje ububasha bwa Kiliziya. Imwe Gatolika itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12. Nazifunguye mu izina rya Kristo umwami. Sekibi. Niki? Niki usigaranye? Nibiki se shaka? Nicyo usigaranye? Dusigaranye umutima uhura twataka buri segonda. Buriya nakumeka ajya agira. Yari yabikubwira? Twataka umutima we, tukataka ibitekerezo bye, buri segonda ribaho. Tutegereje karangara mo gato. Tuzamwereke. Tuzamutembereze inyenga yose ayirebe. Turi kumwataka buri segonda mu bitekerezo. Buri uko wumeka ari kurwana. Ari kurwana. Akaharara bazarangarira. Umva. None tumutembereze inyenga yose azayibona. Niko bimeze? Niko bimeze? Ubasha bwe bwatakaga ibitekerezo bya n'umutima we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwatakaga ibitekerezo bya n'umutima we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami bishyize mu gishura cy'abikira maranyi na wajambo ndamubohoye mu izina rya Kristo umwami ndamubohoye mu izina rya Kristo umwami sekibi nicyo usigaranye nicyo usigaranye nicyo usigaranye Nicyo usigaranye sekibi? Sekibi? Amugabo urashaka iki? Ntidufite nagucaga bivuga nagucaga tuvuga. Ngutegetse kubivuga mu izina rya Kristo umwami. Kandi minota uri bunkerereze. Ubutabera bw'Imana ubikubye inshuro triyari miliyari 900. Ukubye karindwi inshuro 70. Kuri buri segonda uri bunkerereze. Bijye byikuba. Ndabitegetse mu izina rya Kristo umwami. Sekibi. Sekibi. Amagaba wandite kwera. Wagiye ukandika? Inyundo ya Yosefu mutagatifu ni kumena umutwe.
Indo Yosefu mutagatifu ni kumena umutwe urugo rutagatifu rw'i Nazareti n'urukurimbure urugo rutagatifu rw'i Nazareti n'urukurimbure icyurugo Yesu Kristo yavukemo n'ikurimbure icyurugo Yesu Kristo yavukemo n'ikurimbure ubasha Yesu Kristo yatangiye mu bukwe bw'ikana ni bukurimbure nkurimbuje ububasha bwa Yesu Kristo yakoresheje mu bukwe bw'ikana nkurimbuje ububasha Yesu Kristo yakoresheje mu bukwe bw'ikana ndakurimbuye mu izina rya Kristo umwami Sechibi. Nicho sigaranye. Ati bino bisigaranye ariko sishaka kugira na kimwe mvuga. Kubera icyo udashaka. Kuko nago mbishaka. Nago mbishaka pe. Singubeshe ko nabyo mfite. Ndabifite. Ariko sishaka kugira iki kubivuga. Kubera icyo udashaka. Kuko nago bikureba. Impamvu uvuga ko bitandeba niyi. Nago bikureba pe. Impamvu uvuga ko bitandeba niyi. Nje narakubwiye mbere na mbere uzabwire kariya gakobwa kare ko muhungu wacu. Narakubwiye mbere na mbere uzabwire kariya gakobwa kare ko muhungu wacu. Waranze kumva, waranze kubyemera. Waranze kukabuza. Rero ibikurikiraho ni ibyawe. Kubera icyo ushaka ko amureka. Nibikurikiraho ni ibyawe. Kubera icyo ushaka ko amureka. Nje naragusobanura iyi mpamvu ayikubwire. Ngirimujije. Njye sindinjije sindumuntu. Urumva? Sindumuntu ko ngo ndinjije. Ibyo mbamvuze mba nabivuze. Mba mfite impamvu nabivuze n'ishingiro nabivuzeho. Urumva? Narabikubwiye mbere na mbere. Uzabwire umukobwa ariko muhungu wacu. Urabyanga. Ibizabageraho. Urumva? Umuhungu wanyu nde? Mbaza byinshi. Umuhungu wanyu nde? Narabikubwiye. Ndagutegetse mu izina rya Kristo muvuge. Narabikubwiye. Umuhungu wanyu nde? Twebwe rero nago tumushaka. Umuhungu wanyu nde? Nago tumushaka. Umuhungu wanyu nde? Rero mwe mugahatirize. Mukatwegera. Mukadusatira. Mukatwegereza. Twebwe nago tumushaka. Uwo mudashaka ninde? Turabikubwiye. Mutima mwiza ko tutamushaka. Uwo mudashaka ninde? Rero nukomeza kumuzana iwacu uzabibona. Uwo mudashaka ninde? Uzabibona. Uwo mudashaka ninde? Azakora akazi kacu. Azaba nk'umwana mu rugo. Naba nk'umwana mu rugo. Nagazongera kwita uwanyu. Azaba ari umwana wacu. Azaba ari umwana wacu. Tuzamwakira nk'uwacu. Tumwigisha ibyacu. Akora ibyacu. Rero ntuzivange mu byacu. Kandi kubwiza ukuri. Nuzivange ko nagari nkaho nago tubize tukubwira twarabikubwiye na mbere wo urangura satirize nuko bimeze ibyanya azakora ni biki nuko bimeze ibyanya azakora ni nuko bimeze umwana mu rugo abari umwana mu rugo urumva nago tumushaka mu mudushizeho nago tumushaka mukomeje kumudushiraho ingaruka nizanye ne mutunzi nimuzatubaze Kandi nuzatuvogere we wa mugabo uko kunda kwivanga mu bitakureba. Nuzivange. Ibyanyu mushaka kumukoresha nibiki? Nuko bimeze. Ibiki? Nuko bimeze. Sekibi. Urumva? Ubasha bwe bwashaka gukoresha ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha bwe bwakoresha bwashaka gukoresha ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha bwe bwashaka kumukoresha ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha bwe bwashaka kumukoresha ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Imitego mwamutegaga ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwari mu mugabo we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwari mu mugabo we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwari mu mugabo we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwari mu muryango we ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami imiterekero wakore mu muryango we ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami ibyango n'imiterekero n'amasezerano wakoreye ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami Jose mbiroche munyenga irimbukiro. Jose mbiroche munyenga irimbukiro. Jose mbiroche munyenga irimbukiro. Muhaye ubasha bwo kukurimbura mu izina rya Kristo umwami. Nibyibagirwe. Naga shobora gutunesha. Ako bishoboka. Ari ibintu bitashoboka. Ari ibintu dushobora kuguseka tukazaguseka. Paka upfuye. Naga shobora kutunesha. Kubera iki? Naga shobora. Kubera iki? Naga shobora ndakurayije. Kubera iki? Kubera iki? Niwe mwimbaraga zimeze gute ndashaka kutunesha. Kubera iki? Kubera iki se kibi? Abantu b'umutima woroshe ntabwo bashaka kutunesha. Ntabwo bashobora kutunesha. Abaki? Abantu bafite umutima woroshe ntabwo bashaka kutunesha. Mwabwiye n'iki ko afite umutima woroshe? Turamuzi. Nta muntu tutazi. Turamuzi. Kugira ngo adusatire, twagombye kumwiga.
Eh mwagombye kumwiga. Turamwiga. Eh. Twaramwize. Eh. Ubu tuzi byinshi ubutazi. Eh. Tuzi byinshi. Eh. Urumva? Eh. Kuba turimo kwemerera ko bikomeza kubaho. Eh. Kuko tubitubi turabizi. Eh. Mwamwize gute. Ah, bitubaza byinshi byacu ni byacu mwapanze byanyu natwe tukadupanga byacu. Ariyo. Attention. Eh. Garukiraho garukira. Eh. Giraho garukira. Ibyo mwari mwarize kuri byose ndabisimbye mu izina rya Kristo umwami. Ibyo mwari mwaramwize ndabisimbye mu izina rya Kristo. Ibyo mwamupangiye mumaze kumwiga ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. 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 Nicyo usigaranye. Nicyo usigaranye ndeka nigendere nicyo usigaranye washatse kugenda wagiye wagiye so ntegeka se wagiye buri byo nshaka ndigenga ndigenga ntabwo ndi umucakara se kibi ntabwo ndi umucakara se kibi nicyo usigaranye nicyo usigaranye se kibi se kibi se kibi Sekibi Nicyo usigaranye Sekibi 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 Ubasha mwashize mu bitekerezo bye ndaburimbe mu izina rya Kristo umwami imitego mwateze mu bukwe bwe ndayirimbe mu izina rya Kristo umwami imitego mwateze mu bukwe bwe ndayirimbe mu izina rya Kristo umwami byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro ndamubohoye mu izina rya Kristo umwami roho yayibohoye mu izina rya Kristo umwami roho yayibohoye mu izina rya Kristo umwami roho yanyitegetse gusubira mu mubiri wayo roho yategetse gusubira mu mubiri wayo ndayibohoye mu izina rya Kristo umwami ndayibohoye mu izina rya Kristo umwami muvemo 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 se kibi nicyo usigaranye niye twamuvamo umuhungu wacu se ntabwo tumurimo umuhungu wanyu mumurimo ntabwo tumurimo se eh mumukoreye ese nge uranshimisha hasi tumuvuyemo eh aha niba zabana se sibazungu bumwe eh sibazungu bumwe ubwo umuhungu nyine ntabwo azaba gihari eh uri yewe eh zaba twara mujyanye buzamwara mujyanye nuko bimeze uya sara cyane umuhungu wanyu ko yabatijwe mu izina ry'Imana Data ntacyo bitubwiye yewe ntacyo bibabwiye kubera iki ntacyo bitubwiye batisimu se ntacyo babwiye ese umuhungu wanyu yitwa nde yitwa nde se kibi yitwa nde ndeka ariko yitwa nde uramushakira iki eh uramushakira iki ndakubaza uko yitwa ndagutegetse bivuge yitwa nde se kibi ariko amugabo uwo muhungu wanyu yitwa ah yitwa eh eh Nurusura shaka iki kindi. Ko yabatijwe saracyarwanyo. Batisima hawe nibarimbure. Mbarimbuje batisima hawe. Mbarimbuje batisima hawe. Batisima hawe nibarimbure. Batisima hawe nibarimbure. Batisima hawe nibarimbure. Batisima hawe nibarimbure. Mbarimbuje batisima hawe. Mbarimbuje batisima hawe. Ndamubohoye mu izina rya Kristo umwami. Ndamubohoye mu izina rya Kristo umwami. Ndamubohoje batisima yawe. Batisimu hawe ni mubohore batisimu hawe ni bohore roho ye batisimu hawe ni bohore ubwenge bwe batisimu hawe ni bohore umutima we batisimu hawe nirimbura ibihango n'imitongero n'amasezerano mwamukoreho ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami muvemo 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 sekibi nicyo usigaranye Nicyo usigaranye Sekibi. Sekibi. Ububasha mwari mufite mu muryango wa ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha mwari mufite mu muryango wa ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ibyo miterekero mwakore mu muryango wa ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubuyobe mwazanye mu muryango wa ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubuyobe mwazanye mu muryango wa ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha bwa Yesu bwa mugendagaho. Ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Ubasha bwa Yesu ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Yesu ndamurimbuye mu izina rya Kristo umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. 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 Nicyo usigaranye. Nicyo usigaranye Sekibi. Mwari
Mwaduteze umutego umeze ute? Mwaduteze umutego. Twabateze umutego umeze ute? Twabibonye. Twabateze umutego umeze ute? Mwaduteze umutego kugira ngo abatizwe. Mwarabibonye. Twabibonye ko mwaduteze umutego. Mwabibonye gute? Mwabibonye gute? Twari tuzi ko tumufite ububasha bukomeye ku buryo niyo yahabwa isakaramentu yo gushingirwa cyangwa yahabwa amasakaramentu yose, yahabwa amasakaramentu yo kubatizwa bla bla bla, nta kintu kizatugeraho. None? None twabonye ko mwaduteze umutego. Mwabonye ko twabateze umutego gute? Mwaduteze umutego arabatizwa, natwe turabyemera. Urumva, ubu noneho tukabona ko kinyibi tugiye kutubera ikigeragezo. Bigiye kubabera ikigeragezo gute? Kutubera ikigeragezo cyo kuvuga ngo muzahora mubikoresha kudusenya. Kandi ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo mugomba gukiza umuntu utabishaka. Umuntu agomba gukira we ubwo yifatiye uwo mwanzuro n'icyemezo. Rero wowe uri kumwiba. Kuki uvuga ngo atabishaka kandi yarabatijwe? Igihe abatizwa yari yabyemeye, yinjiye mu rugaga rw'abana b'Imana. Nakubwiye ko ibya data byose ari ibyanjye. Ese niwe babihaye wenyine? Niwe babihaye wenyine? Babiduhaye twese. Ibya data ni ibyacu. Buri wese abifite uburenganzira. Batisimu ituma tugira isano isumbuye amaraso. Njye cyo mbona ibyo ngibyo uri kuvuga byose ni ubusabusa. Ni ubusabusa imbere yanjye. Ubusabusa, nta nicyo bivuze. Icyo mbona cyo kimwe gusa mwaduteze umutego arabatizwa. Yabatije bitamuturutseho. Urikumva? Ariko umutego mwaduteze wihishiriye muri ibyo byose. Twebwe twarabyemeye ko biba kuko twabonaga ko bitamurimo. Ari kubikora gusa. Urikumva? Tumva ko nta kibazo. Ariko umutego mwaduteze ni uko buri muntu wese uhabwa isakaramentu y'ukubatizwa. Urumva? Haba kuko abana bose ntabwo baba bigenga, babajyana ababyeyi babo. Ariko kuko we yarijyanye yabaye umwana, ubu ngubu nibwo agiye gutangira gukura. Nicyo kibazo dufite. Nicyo kibazo dufite cyonyine. Niwo mutego mwaduteze. Ni umutego twa. Mwamusubije mu bwana. Mwamusubije mu bwana. Ubu yabatijwe nk'umwana. Ntabwo yabatijwe nk'umuntu mukuru ufite ibitekerezo bye ubwe ku bwe. Yabatijwe nk'umwana. Nicyo tubona nk'abari umutaduteze. Yabatijwe nk'umwana, ubu ngubu agiye gutangira kuba nk'umwana, abikuriremo abibemo nk'umwana. Urumva? Mbese ubuzima bwe bwatangiye ubu. Nicyo kindi mwaduteze. Ubuzima bwe bwatangiye ubu. Ubu. Ubu ni nacyo muri kuturwanishaho, ni nacyo muri kuturimbaza. Nicyo tubona cyo ko mwaduteze. Kuko umuhungu yasubiye kuba umwana. Ahabwa ingabire nk'umwana, atari nk'umuntu mukuru. Ufite ubwenge, ufite ubushishozi, ufite ubwigenge. Yabatijwe nk'umwana. Ni marayika murinzi we, mbese wamujyanye. Uri kunyumva? Ngo akore iki? Ajye mu yasakaramentu, abe umwana. Nicyo tubona ari cyo cyonyine cy'umutego. Icyo gihe yabaye umwana bigenda bite? Abafite abamurinda tuzahora turwana nijoro. Urikumva? Kigiye tube bivuze ko intambara ntabwo ikiri hagati yacu n'umwana. Yaba yabaye ijuru natwe. Nicyo tubona ni wo mutego mwaduteze. Ubu mbese mwaragiye mumusubiza mu maboko y'Imana. Mumusubije mu maboko y'Imana. Ubu tugomba guhangana n'abijuru kugira ngo twongere kumwigarurira. Nicyo tubona aba ari umutego. Ibindi uvuga ni ubusabusa. Ahubwo twamenya ko dufite akazi kenshi. Ntabwo tugeze tubishashozaho muri ubu buryo. Ariko ubu ngubu turi kubibona. Kandi ndabona ko ari ikibazo gikomeye. Yego. Sekibi. Ni ikibazo. Sekibi. Ni ikibazo. Ikibazo gikomeye. Gikomeye gute? Kirakomeye. Kirakomeye. Kuko iteka abijuru bazahora bamurwanira. Hazahora arindwa. Arindwa buri kantu kose kuko bazi ko ntabwo aramenya. Ntabwo arakura mu butagatifu. Ntabwo arakura mu ngabire zose bamuhaye. Ntabwo bagomba kumutrayininga kugira ngo akore iki? Azakire. Uko unyumva ibyo bintu? Uko unyumva ibyo tugiye kurwana nabyo? Uko bingana? Urabizi se? Warubizi? Birakomeye. Biba bikomeye gute? Birakomeye, birakomeye. Biba bikomeye gute?
birakomeye. Igikomeye kiba kirimo ni ikihe? Birakomeye. Eh. Zekibi. Birakomeye cyane. Zekibi. Birakomeye ko twabifataga ntabwo ariko bimeze. Eh. Birakomeye. Eh, bikomeye gute? Birakomeye cyane. Eh. Kandi kurwana nijoro ntabwo bajya barwanira ikintu kimwe. Eh. Bakoresha umuntu umwe akabohora byose. Eh. Bakamutambika hagati yacu nabo. Eh. Akaba ari uzaturimbura. Eh. Akaba ari uzadusenya. Eh. Ari uzatugaragaza. Eh. Icyo nicyo kintu kitubangamiye muri byose. Eh. Kuturimbura turabimenyereye. Ariko kutugaragaza ni ikindi. Eh, kubagaragaza ni ikindi. Ni ikindi. Ni ikindi gute? Kutugaragaza buriya. Eh. Turabyanga. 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 Eh, mubyanga kubera iki? Muba mwadukuye mu muryango kuko iyo tugaragaye. Eh. Baratumenya bagatangira kutwikuraho. Eh. Tuba tutakaje byinshi. Eh. Wa muntu. Eh. Tutakaza byinshi. Eh. Ibintu tumaze igihe tuhenda tukubira hamwe. Atugiye kubitakaza wa. Mamugiye kubitakaza. Atugiye kubitakaza. Eh. Ubu rero nicyo kibazo tufite. Eh. Ubu abijuru bagiye kumurera. Eh. Bagiye kumurera. Eh. Busha. Eh. Ubuzima bwatangiye. Mhm. Bese bimeze twa twafunze. Eh. Bagiye kugenda bamubaka. Eh. Ha. Bakigiye zabitwamburira. Eh. Kandi mu kubitwambura ni intambara uzukurugana n'akana wareze wowe. Eh. Ko biba bimeze? Eh. Uzukunukurugana n'akana wareze ukuntu biba bimeze. Suzugura kama katao. Eh. Kusuzugura karatsikara gatsindo. Eh. Uzi intambara twaraniye kuko kuntu yari imeze? Eh. Urabizi ariko? Eh. Byivuga. Naharwa ni intambara imeze. Eh? Ntabwo ushaka kuzabisubira mape. Eh. Sekibi. Ibi bintu bizahora bidusuzuguza bitubangamira. Eh. Tureke twigendere. Sekibi. Tureke twigendere. Sekibi. Tureke twigendere. Wavuze ngo Imana. Tureke twigendere. Ngo Imana ikoresha umuntu umwe bikagenda bite. Eh? Sekibi. Akoresha umuntu umwe. Umuntu umwe akazatubera ishano, akazabohora byose. Eh. Byose. Eh. Byose bibaho. Eh. Buri ingabire n'inema bamumanuriyeho ntugire ngo ni zidi. Ni zikuhora umuryango wose. Eh. N'umuryango wose. Eh. N'umuryango wose. Eh. Tujye kutakaza. Mujye kutakaza. Iyo ntambara ntabwo aba ari intambara yoroshe. Eh. Ntabwo ari intambara yoroshe kuko u Rwanda n'abijuru direct. Eh. Uriye ntabwo aba afite imbaraga. Nta nubwo abazi ibyo arimo, nta nubwo abazi ibyo ari gukora, nta kintu na kimwe abazi. Nibo baburwanira muri we. Eh. Kugeza igihe bazamureka kuko bamwigishije nawe arwane. Eh. Ariko urumva uburemere bw'ibyo bintu? Eh. Iki tubabaje si ibyo yuko bamurwanira. Hey. Iki tubabaje nuko azagera aho ngaho adusuzugure. Hey. Adukandagire. Hey. Haba ariwe udusenya utwirukana kandi ari cyo twamureze. Hey. Surumva aho ibi ari byo? Hey. Ntabwo ari byo buriya. Hey, ntabwo ari byo. Ugomba kongera mukasaba Imana yanyu kugira ngo izareke. Hey. Ibi bintu ntabwo ari byo. Ntabwo ushobora kwirukanwa n'umuntu wakiriye. Wareze. Biragatsindwa. Biragatsindwa kubera iki? Mbega kwiyemera. Mbega agasuzuguro. Agasuzuguro. N'agasuzuguro gakomeye. Pepepe. Mwese muracyacyaniye icyubahiro kandi muri bicibwa n'ibivume. Niyo waba ari ikivume kingana gute? Ntabwo wakwemerera umwana wawe kugusuzugura ngo nako kagenye. Ntabwo wakwemerera akantu wabonye ejo bundi guhagarara hejuru ngo ndagutegetse. Bisa ni ibiki? Ni ibiki byo ngibyo? Wowe wakwemerera abahungu bawe kukubwira gutyo ngo ndagutegetse papa? Mwese mwaramuremye? Umugabo we, subiza inyuma. Eh? Mwisubiza inyuma. Mwara muremye. Sekibi. Subiza inyuma reka nigendere. Sekibi. Reka nigendere. Hano ndaharambiwe. Warambiwe kubera iki? Ndaharambiwe. Warambiwe kubera iki? Reka nigendere. Warambiwe kubera iki Sekibi? Sekibi.
Nicho sigaranye. Ndeka nije. Nicho sigaranye. Ndakubaza icyo sigaranye. Sigaranye ubwenge. Nsigaranye ubwenge. Nsigaranye ubushishozi n'amarangamutima ye. Ubwenge bwa n'ubushishozi n'amarangamutima ye ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ubwenge bwa n'ubushishozi n'amarangamutima ye ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Muhaye ubuzima bwa Yesu Kristo. Muhaye ubuzima bwa Yesu Kristo. Muhaye ubuzima bwa Yesu Kristo. Umanure mwinema n'ingabire zo kukurimbura. Umanure mwinema n'ingabire zo kukurimbura. Muhindura urumuri rwa Pasika. Muhindura umuri rwo kumurikira umuryango we. Muhindura umuri rwo kumurikira umuryango we. Muhindura umuri mu izina rya Kristo Umwami. Muhindura umuri rwa mu izina rya Kristo Umwami. Mumanuremo ububasha bwa Kristo Umwami. Mumanuremo inema n'ingabire bya Kristo Umwami. Ndamubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi. Nicyo sigaranye. Ndeka nigendere. Nicyo sigaranye. Ndeka nigendere nacyo mfite ndeka nigendere. Fuka mu munsi musaraba Yesu Kristo. Nigendere banza ndimburire mu marangamutima ya. Ubanza urimbure. Icyitwa ibitekerezo amakopi y'ibitekerezo tumukorera. Tumukorera amakopi menshi n'akavuyo kenshi. Amakopi y'ibitekerezo n'akavuyo mukorera ndabirimbuye mu izina rya Kristo. Amarangamutima ndayabohoye mu izina rya Kristo Umwami. Amarangamutima nyarushye mu nyenga y'irimbukiro. Twagiye ku gice cy'ubwenge bwe turagikoresha. Akoresha igice kimwe natwe tugakoresha ikindi. Akoresha igice kimwe na mwe mugakoresha ikindi. Yego. Twamwibye ubwenge. Ubwenge mwibye mushubije mu izina rya Kristo Umwami. Ubwenge mwibye ndamushubije mu izina rya Kristo Umwami. Igice cy'ubwenge mwari mwarafashe. Ndakibambuye mu izina rya Kristo Umwami. Igice cy'ubwenge mwari mwarafashe. Ndakibambuye mu izina rya Kristo Umwami. Ndakimushubije mu izina rya Kristo Umwami. Ndakimushubije mu izina rya Kristo Umwami. Ubwenge bwe ndabumushubije mu izina rya Kristo Umwami. Ubwenge bwe mbuhaye ububasha bwo kubarimbura. Ubwenge bwe mbushyizemo ububasha bwo kubarimbura. Ubwenge bwe mbushyizemo ububasha bwo kubarimbura. Sekibi. Yego. Nicyo usigaranye. Ibiganza bye. Twarabitoboye. Buri kintu cyose yakiye. Kimucya mu ntoki. Kimucya mu ntoki. Twamwambuye ibye byose afite. Buri kintu cyose yakiriye. Harimo umwobo mu maboko ye. Turabyakirira hasi. Tureka bigakema tukabyakirira hasi. Tureka akabihabwa bikacya hasi. Tukabyakira. Tukabifunga. Hanyuma tukamuteza amaganya ubabare. Uzi biri mu rugo rwawe. Nakuhakandagira wowe. Hari umwijima. Umwijima. Ntashobora no kureba. N'akanona kamwe. Niyo warunguruka gute. Nta kintu kimwe ushobora kureba. Uko bimeze. Mwijima mwashyize mu rugo rwabo ndawurimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Nkurimbuje itara rya Pasika. Nkurimbuje itara rya Pasika. Urugo rwabo nducanye mu itara rya Pasika. Imyobo mwashyize mu biganza bye ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwashyize imyobo mu biganza bye ndawurimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ibyo mwari mwaramambuye byose ndabimushubije mu izina rya Kristo Umwami. Amaganya n'agahinda mwamuteje ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Amaganya n'agahinda mwamuteje ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Uhora umutima w'umugabo we anangira cyane bishoboka ku buryo uri gutuka Imana. Umutima w'umugabo ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Umutima w'umugabo ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Umutima w'umugabo ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Roho ye ndayibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Inema n'ingabire ze ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ubwenge bwe ndabubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ububasha bwe bwamutukiraga mu Imana ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ububasha bwe bwamutukiraga mu Imana ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ububasha bwe bwamutukiraga mu Imana ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Gose mburoke mu nyenga y'irimbukiro. Arazinzwe inshuro nyinshi cyane. Arazinzwe azinzwe n'iki? Araz
azinzwe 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 niki azinzwe n'imigozi aka agatwikirwa n'umwijima ku buryo we ubwe nagariho nagariho n'ibimurimo birimo kuba ku isi imigozi mwamubohesheje ndayicagaguye mu izina rya Kristo umwami imigozi mwamubohesheje ndayicagaguye mu izina rya Kristo umwami nyicishije urukero rwa Yosefu mutagatifu muri mbujuru muri rwa Kristo umwami muri mbujuru muri rwa Kristo umwami ndawurimbuye mu izina rya Kristo umwami muri mbuje batisimu yawe muri mbujuru muri rwa batisimu yawe muri mbujuru muri rwa Pasika ndawurimbuye mu izina rya Kristo umwami ndawurimbuye mu izina rya Kristo umwami sekibi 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 buri gitutsi ahora tuka kimugarukaho nk'umuvumo umuvumo wa wundi usenya ibyo byose usenya ibyo byose n'ibyafashe n'ubuzima bwe uko bimeze kubera iki buri gitutsi amututse genda ukumva abari kudutuka abari kubatuka abari kudutuka abari kudutuka abari kubatuka rero kudutuka natwe tukamuvuma tukamuvuma ubuzima bwe bwose tukavuma ibye byose tukavuma kugenda ko kubaho kwe kugagarara kwe ibye byose urukonyumva nimwe muri muri mukora mwiki sekibi amaze igihe dutuka ducurira dutuka namenye ko kugira ngo agire ibyo agiye nacyo twabigizemo uruhare uko nyumva mwabigizemo uruhare kugenda akiyemera akiyumva akigaragaza akagira iki akadutuka ese ni ibiki mwabigizemo uruhare urumva natwe hari igihe twamucumbikiye hari igihe mwamucumbikiye hari igihe twamucumbikiye mwamucumbikiye hari igihe twamufashije urumva mwamufashije yakagombye kutwereka ibyo twamweretse na akabikurana umutima mwiza urumva arenze aducurira atarenze atubabaza nuko bimeze kandi buruka mutuka natwe dukomeza tukaguma mu muri we tugakomeza tukaguma muri kugira ngo dukomeze dusenye tubebure aradukomeza aduha n'imbaraga aduha imbaraga zo gukora abaha imbaraga gute zo gukora kongera kuvuma kwangiza no gusenya nicyo azibaha gute aduhongera imbaraga atwongera imbaraga zo kubaho no kuba mu rugo rwe urumva azibaha gute nuko bimeze imbaraga zibaha gute urimbaza nuko bimeze nuko bimeze rwose imbaraga zibaha gute nuko bimeze rwose ubasha bwe bwa muri buri mbwe mu izina rya Kristo umwami ubasha bwe bwa muri buri mbwe mu izina rya Kristo umwami ubasha bwa nyabingi bwa muri mbwe mu izina rya Kristo umwami ubasha bw'abazimu bwa muri ndaburi mbwe mu izina rya Kristo umwami ubasha bw'imandwa bwa muri ndaburi mbwe mu izina rya Kristo umwami ubasha bw'avumaga umugabo ndaburi mbwe mu izina rya Kristo umwami imivumo yose mwamuvumye nyirimbuje umugisha wa Kristo umwami imivumo yose mwamuvumye nyirimbuje umugisha wa kiriziya iduha muri batisimu no mu gitambo cya misa imivumo yose mwamuvumye nyirimbuje umugisha wa Kristo umwami ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami sekibi niki uzagera mu mitima yabo baha amahoro uzagerayo baha amahoro bande uzagerayo baha amahoro bande uzagerayo nzagerayo nyine mbahaye amahoro ya Kristo ubasha bw'ababuzaga amahoro ndaburimbe mu izina rya Kristo umwami ubasha bw'ababuzaga amahoro ndaburimbe mu izina rya Kristo umwami gose mburoke munyenga irimbukiro sekibi nicyo usigaranye ndeka nigendere sigaranye abana ba urumva sigaranye umuryango nibyo ndeka nigendere abana ba muryango we ndababohoye mu izina rya Kristo umwami roho zabo ndazibohoye mu izina rya Kristo umwami roho zabo nzitegetse gusubira mu mibiri yazo inema n'ingabire zabo ndazibohoye mu izina rya Kristo umwami imihamagaro yabo ndayibohoye mu izina rya Kristo umwami urubyaro rwabo ndarubohoye mu izina rya Kristo umwami ubuzima bwabo ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami
ndababohoye mu izina rya Kristo umwami, ndababohoye mu izina rya Kristo umwami. Sekibi, sekibi, nicyo usigaranye? Ntacyo. Eh? Ntacyo. Fukama munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo yabambwe. Ntacyo. Fukama munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo yabambwe. Gira vuba. Ku kizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe. Ku misumari Yesu yatewe ku musaraba. Munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye. Yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12. Kiri ikiganza cy'uburyo hejuru. Rahira imbere y'ubutabera bw'Imana. Imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ko Kristo mwami yagutsindiye kuri ko yagutsindiye mu miryango yabo. Ko yagutsindiye ku muryango we. Ko yagutsindiye kuri rubyaro rwe. Ko yagutsindiye ku miryango yabo yose. No ku miryango yabo, ku miryango y'abatuye isi. Urahire n'ibindi byose wakoraga n'ibyo wateganyaga gukora. Urahire ko Kristo mwami yagutsinze. Kugiye kujya mu nyenga y'irimbukiro ukagenda wikore ukagenda wikore ibi byose wazanye ukabijyana mu nyenga y'irimbukiro ugahita utangira ibihano by'ibi byose wakoze kuvisiare mwa kugeza igihe izarangirira urahire n'ibindi byose wakoraga kandi ubanze uvuga amazina yawe n'amazina yawe mwakoranaga gira vuba njyewe gatanya njyewe kirangaza njyewe cyambuzi njyewe za hose na byose njyewe nyatsi njye negosiyate njye asisita njyewe bazimu njyewe nyabingi njyewe ryangombe njyewe njyewe barozi njyewe ububasha bw'abazimu njyewe ububasha bw'umukirere njyewe ububasha bw'umumarimbo njyewe ububasha buri munsi y'ubutaka njyewe banyarumuri turaye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko twatsinzwe ko Kristo umwami yadutsinze ko Kristo umwami yadutsindiye n'urugo rwe ko Kristo umwami yadutsindiye ku rubyaro rwawe ko Kristo umwami yadutsindiye mu rugo rwe n'urubyaro rwe ko Kristo umwami yadutsindiye ku gahinda kose twamutezaga ko Kristo umwami yadutsindiye ku bitekerezo n'ubwenge bwe ko Kristo umwami yadutsindiye mu marangamutima twateje urugo rwa ko Kristo umwami yadutsindiye ku bitekerezo by'abatuye isi ko Kristo umwami yadutsindiye mu miryango no mu ngo ko Kristo umwami yatwambuye urugo rwa atwambura urugo rw'ababyeyi babo ko Kristo umwami yadutsindiye ku rubyaro rw'isi hose turabisinyiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu twemeza ko twabitsindiweho nimutureke twigendere niba hari ibindi utarahiye ubutabera bw'Imana bubwohera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ububasha bwose twari dufite turabwikoreye ku mutwe twemera ko Kristo umwami yadutsindiye muri batisimu twemera ko Kristo umwami yadutsindiye muri batisimu yahawe twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku muryango bw'imiryango yabo twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku gushaka kwabo twemera ko Kristo umwami yadutsindiye mu rugo rwabo twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku muhamagaro wabo twemera ko Kristo umwami yadutsindiye mu bitekerezo mu bwenge ububasha bwose bwari bwafatiriye ubwenge bwe n'ibitekerezo bye n'umutima we n'amarangamutima ye byose turabyikoreye ku mutwe ububasha bwose twari tugamije kumuvomamo imbaraga zose twari tugamije kumuvomamo tugakoresha mu muryango wacu turabyemereye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko tubijyanye mu nyenga y'irimbikiro imitego yose twari twapanze ibitero byose twari twapanze mu myiteguro no mu bukwe bwawo ibitekerezo byose twari twatekereje byose turabijyanye mu nyenga y'irimbikiro twemera ko Kristo umwami yadutsinze imigambi yose mibi twari dufite
imigambi yose mibi yukwiba imigambi yukumugira umucakara imigambi yumwiba umutima na roho ye byose twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko tubijyanye minyenga ko tubijyanye minyenga y'irimbikiro kandi ubuzima bwe nibyo byose mutima na roho ye tubisubije mu gishusho cy'umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo. Twemera ko Kristo umwami yadutsinze. Twemera ko Kristo umwami yadutsindiye kumuhamagaro nago tuzongera kumuhungabanya no kumutera imitego yose twategaga byose turabyikoreye ku mutwe. Twemera ko Kristo umwami yadutsinze. Twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku isakame ryo gushingirwa. Twemera ko Kristo umwami yadutsindiye mu ngo zose yahaye isakame ryo gushingirwa n'abari kuryitegurira. Turabyemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Tubishyizeho umukono twemeza ko twabitsindiweho. Twabisinye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ingo zose twabujije urubyaro. Twibye urubyaro tukarufunga byose turabyikoreye ku mutwe. Twemera ko ibyo byose twakoresheje dufunga turabyikoreye ku mutwe kandi urubyaro rwabo turusubije mu gishusho cy'umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ububasha bwose bwagendaga bwambuboshe nabwo turabwikoreye ku mutwe. Umwijima twashize mu rugo rwe turawujyanye mu nyenga y'irimbikiro. Twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku rugo rwe. Twemera ko Kristo umwami yadutsindiye ku mibanire ye n'abo mu muryango we. Ko Kristo umwami yadutsindiye ku bwumvikane bw'urugo rwe. Turabyemeye. Turabisinye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu tubyemeza. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ntabwo turi bwongere gushakisha umutima we ubwenge bwe. Tari bwongere gushakisha amarangamutima ye. Tari bwongere gushakisha roho ye ngo tuyibe. Ububasha bwose bwamugendagaho twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko tubijyanye minyenga y'irimbikiro. Turabisinye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu twemeza ko tumuretse. Ntabwo tuzongera kumurwaza umutwe cyangwa kumubuza kuruhuka, kumubuza ibyishimo n'amahoro. Kumubuza amahoro mu kazi, kumubuza amahoro mu buzima bwe bwose. Imitego yose twategaga twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko tuyikoreye ku mutwe kandi ko byose tubijyanye minyenga y'irimbikiro. Nta byanyu dusigaranye, tureke tuyigendere. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ububasha bwose bwabujije umuhamagaro wo gushingirwa kubaho nabyo tubijyanye munyenga y'irimbikiro. Ububasha bwacu bwose turabwikoreye ku mutwe tubijyanye munyenga y'irimbikiro. Abo twabujije umuhamagaro wo gushingirwa n'abari kubitegurira bose turabaretse. Tubashize mu gishusho cy'umubyeyi Bikira Mariya tubasubije ibyabo byose. Tusubije n'abatuye isi bose ibyo twabibye. Tusubije byose duhora tumunyaga. Tusubije byose duhora tumunyaga n'umuhungu we. Turabibasubije twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko nta byanyu dusigaranye, mutureke twigendere. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko agahinda kose twateje twateje papa we, twateje ababyeyi be, ububabare bwose bugendera mu mitima yabo, imitego yose duhora tubatega, ibitero byose twagabyeyo nabyo turabijyanye minyenga y'irimbikiro. Twemera ko Kristo umwami yadutsinze. Nimwe tureke twigendere pe. Turabiretse ibyabo byose n'ibyanyu byose, tureke twigendere. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana bubiguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbikiro, wikubye inshuro triyari miliyari 300. Turahimbira y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ubwoba bwose twagiye tubaka muri muntu. Umuntu ubwoba nibwo bumugenga, nibwo bujya imbere ya byose muri byose akora. Imitego yose twagiye dutega, ibitere twagiye tugaba kugira ngo ubwoba bukomeze bucengere mu buzima bwabo, twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko tubijyanye mu nyenga y'irimbikiro.
turabisinya imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, twemeza ko no kwikunda ko tugukuye muri muntu. Muntu tumusubije ubumuntu n'urukundo, ubumwe n'urukundo yahawe. Turabisinya imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, tuyemeza. Ibari bintu tutavuze ubutabire bw'Imana bwiguhere ibintu bisumba ibindi bihano mu nyenga y'umukino uri ku byinshi ko triyari miliyari 400 niba hari bintu tutavuze ubutabire bw'Imana bwiguhere ibintu bisumba ibindi bihano mu nyenga y'umukino uri ku byinshi ko triyari miliyari 500 turahimbira y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko bubasha bwose bwashaka kuzimya mu kazi akaba ikidebire nyuma y'ubukwe nabyo turabijyanye mu nyenga y'irimbikiro. Twemera ko Kristo Mwami yabidutsindiyeho, twemera ko Kristo Mwami yabidutsindiyeho, tubijyanye mu nyenga y'irimbikiro. Niba hari ibindi tutavuze ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbikiro uri ku byinshi ko triyari miliyari 500 niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshi ho triyari miliyari 600 niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshi ho triyari miliyari 700 turahimbira y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko agahinda kose twafungiyeho ibya byose agahinda kose twahishe mu mutima we tukaba twarafungiye ubuzima bwe bwose n'urubyaro rwe n'urugo rwe n'ibye byose nako tukajyanye mu nyenga y'irimbikiro twemera ko Kristo Umwami yadutsindiye muri we turabyemeza tubishyizeho kode y'umubyeyi Bikira Mariya n'Imana na Roho Mutagatifu n'umuriro we tureke tuyigendere niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshi ho triyari miliyari 700 niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshi ho triyari miliyari 700 turahimbira y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ubutegetsi bwose turaburetse ntabwo tuzongera kurwaniraho ntabwo turi bwongere kurwanira ku butegetsi turabyemeje imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu turanabisinyiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu twemeza ko tutari bwongere kubirwaniraho tureke tuyigendere niba hari ibindi utarahiye ubutabera bw'Imana bwiguhere ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro uri ku byinshi ho triyari miliyari 800 Ntabyo mundeke nigendere ngewe. Cyandije mu nyenga y'irimbukiro. Amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho. Nyambye ingabo zo mu ijuru nikumanukireho. Inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho. Amacumu y'ingabo za Bikira Mariya n'abajamba kumanukireho. Nyambye ingabo za Bikira Mariya n'abajamba kumanukireho. Inkota z'ingabo za Bikira Mariya n'abajamba zikumanukireho. Cyandije mu nyenga y'irimbukiro. Cyandije mu nyenga y'irimbukiro. Muvemo. Cyandije mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Nicyo gikora mu twanze kurekura umutima we n'ibitekerezo bye. Turamushaka kumukuraho. Turashaka kumukuraho kumujyana. Kumujyana he? Munyenga. Mwaramuremye se? Turamushaka. Washabwashakaga ndaburi mbere mu izina rya Kristo Umwami. Washabwashaka kumujyana mu nyenga ndaburi mbere mu izina ibitekerezo bye n'umutima we byaye ubasha bwo kuyoborwa na Roho Mutagatifu ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami uvemo sekibi nicyo usigaranye ndahira imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ari ku mutima n'ibitekerezo n'ibindi byose wari usigaranye kiravuba
Kirafu ase kibi. Twebajura baza mu ijoro. Turahimbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku mutima wacu turaguretse nago tuzongera kugenda aho tushaka. Ibitekerezo byo n'ubwenge bwe turaguretse. Twemera ko Kristo Umwami yadutsinze. Twemera ko Kristo Umwami yadutwambuye ububasha bwose. Bwose twari dufite. Umutwe we turaguretse. Ibitekerezo bye tubivuyemo. Ubwenge bwe turaburetse. Umutima we ngo tuzongera kusatira. Ngo turi mu migambi yacu yose turayiretse pe. Twemera ko Kristo Umwami yadutsinze. Twemera ko Mana Data, Mana Mwana, Mana Roho Mutagatifu badutsindiye. Turabyemeje. Tubishyizeho kode y'umubyeyi Bikira Mariya n'iya Mana Roho Mutagatifu n'umuriro we twemera ko tumuretse. Turetse umutima we n'ijosi rye. Ntabwo tuzongera kumuniga. Niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhe ibihano bisumba ibindi bihano mu nyungu iri mu kigo. Ku byinshi ni triyari, miliyari 800. Yesa turabirekuye pe. Mutureke tuyigendere, mutwirukane tugende wa mugabo we tuyigendere pe. Kandije mu nyangari mbukiro. Kandije mu nyangari mbukiro. Kandije mu nyangari mbukiro. Amacumu y'ingabo zo mwijuru nakumanukireho. Nyambye ingabo zo mwijuru nikumanukireho. Inkota z'ingabo zo mwijuru zikumanukireho. Amacumu y'ingabo z'abikira Mariya nyina wa Jamba kumanukireho. Nyambye ingabo z'abikira Mariya nyina wa Jamba kumanukireho. Inkota z'ingabo z'abikira Mariya kumanukireho. Kandije mu nyangari mbukiro. Kandije mu nyangari mbukiro. Kandije mu nyangari mbukiro. Muvemo. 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 Ujyane n'indwara zawe zose. Ujyane na sinizite zawe zose. N'ubundi burwayi bwose wari warahishe. Byose ugende ubyikoreye. Kandije mu nyangari mbukiro. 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 Muvemo. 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 Mana Data nyirijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe n'ingo zabo n'ubuzima bwabo na ekonomi yabo urubyaro rwabo. Bamanuye iminema, ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa. Wehe gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakimwe. Ndagusangura muri ikiganza cyawe ubahe umugisha, umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo bitegura kubaha byose. Umugisha wabo batagatifuze, umugisha wabo barinde, umugisha wabo bakomeze, umugisha wabo uzabageze mu ngoma y'ijuru. Ndagusanga batwikiriza igishura cy'ubusugi bwawe, barinde imitego ya nyakibi, babe hafi, ubarengere, basabire kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko washubije inyuma agungiyeho, agutakambira ngo umurengere, umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira. Umpagarare kuko ndi umunyabyaha, mubyeyi umukiza. Ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amahoro ya Kristo. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi. Ububasha bwa muntu. Urumuri rwa muntu. Umutsindo. Ubutabazi bw'abamarayika. Ubucibwe bwa Shitani. Ubutabazi bw'abatagatifu. Inyenga ku isi, mu rumunyu w'isi, mu rurumuri rw'isi.